abanyarwanda nta na choice mufite rega icyambere muri igihugu gitoya cyane kizengurutswe n'ibihugu byinshi umutungo kamere dufite ntabwo ari mwinshi cyane ni mutoya ikindi turi benshi cyane miliyoni 16 kubuso turi igihugu cyakane ku isi gifite ubucucike nyuma ya za Singapore na handi ikindi amateka yacu ntabwo ari meza mu karere buri muntu wese hano utarahunze afite umuvandimwe we wahunze utarahunze 59 yahunze 94 so akarere twarakayogoje twagateye akajagari baraturambiwe ni ukuvuga ko turyanye hagati yacu ntitugifite naho kwihindira so by obligation tugomba kubana byanze bikunze nta handi dufite